Even in the mother's head, the cat in Meruka Manuku Majira Jerem. Mukainda Kesh Moses motion and the Katamu Girayuka Gomba Kuruka Mafaranga Yosemoye. Yamubwiye ko ari we muntu wamwigira umushinga w'ukuntu yafata u Rwanda mu buryo butagoranye ngaho kugira ngo yirirwe yirukanga mu YouTube channel. Moses yaramubwiye ati se bakoresha iyi gahunda bikoze mu Butaliyani udutemo video ebyiri bari kukwasa mu kibuno. Nureke bituze nk'aho ibyo bidagize nyuma yawe uzaza ubabwire yuko bakomere ku murumogi. Iyo mushinga yose uko yakabaye yarahombye. None Moses ari kuvuga ati the cat mabere ugize ngo ngarurira amafaranga. What? The kati mu gatima keza yamusubiza se kagira ati gende mageragere baya kande. Ubundi wagaragaje ko nacya kumari. Jesus is not. I'm telling you, I'm going to Irwanda ibyo bintu nibikora nyano nabuze kuruba bobo marire bahari kana nabo dukeneye ati ibyo bintu rabyo kwenzipira abana b'u Rwanda babwira uburyo tujya tubemerera kunywa ibimogi nange ibyo bintu tubyemeye abe na gatoya maze zuzisera kimubwiye yuko agiye kujya imageragere aravuga ati se bahu ati none ndaje sitebe kwa aravuga ati se koko natakambye barambwira ati ibintu byatarana ijuru bagomba kubinsimbutsa ndiko nivugiye ko ni umukobwa nicyumba batakiri indi gereza y'umwihariko ni kuko ndajya mu bakobwa birangire mbakubitiye nabo cyangwa bamfashe ku ngupfu ni kandi ninjya mu bagabo nabo kandi nawe urabiza bamaze igihe badakora wunceke kandi nanabagaragarije yuko ninjiza imbere n'inyuma ati niko tubikorera mu Butaliyani ahangaha bikabikuraniye ati kubikorera mu Butaliyani karaka video katugezeho tumeze ati natwe hano ngwino dutemo ati ufite amataye wamaze kubyemera ko ufite amataye Moses ararira cyane ati njye mfite miliyari eshatu z'amanyarwanda kuri konte nubwo yari ari gukanga abayobozi bo mu rukiko ababwira ati njyewe nanabatama ariko mu ndekure ariko mu irenga ryo mu Butaliyani. Abantu bo mu Rwanda ntibabashije kubyumva bavuze ati hano ruswa ntikora ni wakabaye wagize ukundi bigenda ariko uburyo bwose bwa ruswa hano ntago bukora. Moses cyo kimutiye wakaje kwiga rero yafashe u Rwanda ikashishe muri andi cya dekade avugira ati ara noya reka tutaragira aho ngaruka mubwira ukuntu byagenze. Umucamanza yaramubwiye ati Moses ati biriya byandiko warabibonye dinarabibonye ati Moses iriya yari pasiporo dina yari pasiporo ni Moses ni biriya bintu niwe wabigenditize dina rabyenditize ni Moses ni wowe washyizeho iriya sinya y'ubuyobozi ni njye wayishyizeho ati asinya y'u Rwanda ni wowe wabishyizeho ati Moses ati ibintu byose ni ye ni reka tugufunge rero ngo yari fotokopi baramubwira tuzabisobanura turi kuri tarani zuru wowe uragenda ubeshya abantu ni nago inari uko dutwika atari ko se njyewe ko dekadi ngo ni kwanza niyo mvugo yo gutwika muri gukoresha hano ntabwo tuyemera tujya muri diskisiyoneri tukirebera uburyo gutwika ibyo ari byo ati ubu mwisinzu noneho ni nugufata ibintu bishya
ukabyegeranya ukabishyira ahantu mu dushogoshogo ugafata akambi ugabishyira ugashumika ati nubwo buryo bwo gutwikira ku byangombwa by'u Rwanda ati hama nawe tugutwikire hamwe nawe tuwagutwikira wakibura buryo we ati niba gutwika ukoresha ibirango by'u Rwanda byarakunze ati nawe gutwika ntabwo byagutwikira ati niba warafashe ibirango by'u Rwanda ukabihindura ni natwe uburyo wahisemo bwo gutwika twabuhindura tukagutwika byanyabyo ni kandi twebwe turababaza bo turababaza we bebe kose sayita aramira aramiraza neza ikindi washakaga cya ruti nka nigiki wari mwiza ese yibuka uburyo agiye kwinjira mu gakino ku Ndekate yamubwiraga Ndekate yaramubwiraga ati wayisimbi nawe nyine bafunguye imbuga kuri za Netflix izindi bazifungura kuri hano rifani ni batayimi ni gusa yonyine yaragenda baragenda bataho ati abana biko berekana buri ntabwo ubona aho byabagejeje ati ibintu byo kwerekana iminyo no gukina porono ntubona yuko bikijije umuvandimwe sinawe bere ko kuri umuntu utandukanye ibintu byo kwirirwa kwa basabeni ntabwo uzatwika ngo urenze papa cyangwa ntabwo uzatwika ngo urenze yaka ntuzatwika ngo urenze buriyane reka reka ati rero za n'undi muvuno Moses abwirwa na Dekate ati sibyo bintu turabigenza gute ati buriya ngo rero kujya Moses yabajije Dekate ati birakorwa bite ati birara rero kugira ngo utabyihuramo ati banza unyohereza aho uduhumbi 300 tw'idolari mwere ku kuntu twikorera uturundu mujya kimwe munagira kuri momo arangira amubwira ati ongera ushaka utundi dufaranga utege indege ujye mu Butaliyani mbese iyo poroje imeze gute ibyo byose ndabigusobanura ugeze mu Butaliyani ati momo yasonye ati yasonye ati noneho uri mu Butaliyani ati ntahageze ati shaka abasore babiri mwereka utuntu twikorera ngo ko mfite umwese ati oya we ati babiri ntabwo ati babiri niwe bari buhagurutse ikirozi cyo kukwatsa mu Rwanda aravuga ati Dekate undi ndamuva ati kandi ndi mu mujyi bitamira kandi abandi bari ariya kwa papa ati nushaka uzane n'umupadiri ariko twebwe igaye mikorwe ndabahunga atari babiri baguhunga ni ntabwo abanyarwanda abona ko bikaze nyirekareka narangije ngo mutamu amemera nawe ategera undi akandi gasore nako kari kamaze iminsi kadafite akazi mu Butaliyani arakabwira ati muze mbahindurira ubuzima nindahindura umuvumo mpindure gemu mpindure ibintu byose izina moshoni ryitwa moshoni arangije aramubwira ati ibyo byose urabikora nti ni igitambo se tiranga ari igitambo ati ibyo byose urabikora uri gukamye ni nago ngiye kubita tuzakora nitangira ukame akavideo neza ko kavideo kara kameze gate ni mbega winjira imbere n'inyuma utwanyuza ushamburiya ucabayinga bigaragara ko ufite energy ufantoromesha bigaragara ko ufite emeresi ni habari za kucepecepe za kufantorome arangije arabwira ucabayinga tiganda tiganda arangije abwira Dekate ati nabikoze mo bebe ati nayibonye ati ngakanyohereze kuri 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 mayuzane mo na password bya Snapchat yawe nkwereka ibyo utuntu nikorera utwite ujya kuryama nkwereka ibyo ari byo umunota umwe wonyine urabuhagije ati nese ko byasabye medi kugura views iti njyewe uti otubyihore ati mihume sirijyana ntugire ikibazo ati umume turagenda papa ni kintu kiri kubwambure urihuta pe ni none iyo ninyo yawe y'umukara ijya kumera nk'iy'ingagi niba arayihurura bazi ko ingagi yavuye mu birunga ikaza hano za Itali ati noneho bibaza kuba atinda kamwohereje noneho ati ko views ziri kuzamuka ati nakubwiye papa ati nakubwiye papa niba ubaza kona ntabwo umuhungu wanyu Moses abatayemo papa nakubwiye ngo tata we tata we a big Moses big Moses a big Moses Moses ni Moses ingani gahunda n'ukwanda papa arangiza aramubwira ati 2020 zabamo abantu bifitiye gahunda yo kwanda papa arangiza aramubwira ati sasha ndabona hamaze gushya ati fotaka kanyegezi wacu ujya za gicumbi ntibatangiye kubona umwoyo wanjye bawinjizamo amatu yabonye bawusohoramo ayandi ati uko ndi kuhashya rero ubwo ni kuhashya papa nyuma y'ibyo ngibyo aravuga ati none se ko munari guke kwanza kwanda ukwanda ati noneho ngo biragenda bite biragenda bikujya mu Rwanda ati ugaruke mu Rwanda ndakubwira ibyo ati vuga yuko umushinga wo kwanda tumaze guhindurira isura ugiye kuwukorera mu Burundi abarundi baramubwira ati mabere ya nyoko kimehe imahimbo tujya mu mimba bariho ujya kwanda
arangije umushinga n'abavuga ati reka mpanga ibintu byo kuwandirishiriza he muri za Kenya muri Kenya mujya kiri kupanga aramubwira ati none mbere yuko ujya Kenya ibanze umbwira abantu yuko mu Rwanda twakwemereye kunkuru umujyi aho niwe yarahiriye uburi ribe yaramwihanga kandi batwari twaramwihanga Bari matango bacari papa tango twari. Uno muzutu wa utanga. Kwipoye kutumanyere. Arangira ndavuga ati nubundi si kubampaye dinanye n'ibindi bisigaye kamni. Aravuga ati none ibintu ukuntu tujye kubigenza sha. Ni none nge mu Rwanda ibintu bakoze. Ati Irene no nkubwire. Ati Sabengwe no nkubwire. Ati Yagongwe no nkubwire. Nti waruzi yuko mu Rwanda banyemereye kunkura umuji ngari ngari bivuka ngati irana ati ha ati ni wewe nyine ati ni wewe nyine ati mu Rwanda barakwemera turarwaye mu Rwanda banyemereye gutumagura ibitabi mu mihanda ya Kigali n'ubu Kigali yose ngiye kujya nyuzuza imyotsi ngiye gusa na parafo mu gikoni cyo mu bigo by'amashuri yisu yagara tavuga ati make clear ati Moses si uno ufite fashion tu make clear uyu Moses uyu Rwanda season wasoya ka video bari ku munsi 10 kibuno ne ni nabyo turi buvuga nabyo turi buvuga Irene yikoda rimihanda nangiye yavuga ati ah bageze mu Irene ati none se the cat ko ngotanye kumvuga ati bavuga kandi bavuga ibintu bibi ati hari gushya ati ubwo yo bari kuvuga ibintu bibi ubuhamya ni kuhashya popo ndagira ngo mumenye ati ko mutuvugana Moses ibye bikomeje kuba kangara tete akomeje gutwigira magerage akomeje kwandira imagera nyaboneka abana bacu mubahihungishe Moses nako bamuhungishe dore batamukorera ibyamfura mbi ni ukuri ko Imana Moses arababaje ariko ukamenya yuko ariko kandi cyangwa ukomeye ko buri karo na buri nguni ariko twambere tubatembereza Kigali akare tugezeho nako kwamamaza umuntu wese afite amafaranga ye wumva umeze neza ashaka gutembera umujyi wa Kigali abwira buri kantu na buri nguni nimero yacu ni 0783651463 cyangwa 0783251763 ushobora no kuba wumva udashaka gutembera Kigali ushakira kujya za Musanze ushakira kujya mu Birunga ushakira kujya ariko ushaka umuntu uraho ngaho uri kukuganiriza kubwira ibyo ari byo akubwira mu Rwanda ukuntu bimeze aguha wagwana kugira nyine kuri telefone na story nk'izigize turi kuzisunika nabwo nimero niyo ngiye ikintu ushaka umukozi wo mu rugo wizewe kandi uza kazi nabwo urambaza mu ncereza mi none ushaka ikintu cyitwa kuzamura ibintu by'amaviews y'amasubscribe ibintu by'ibyo YouTube channel uri umuhanzi ushaka ko tugutwikira ikintu cyerekanye no kukuvuga muri zino bundi twebwe igihe cyo tugezemo nicyo kuvuga umuntu mwizi gahunda abantu bacu bakarara bamurebye kandi bimeze neza cyane kandi tumeze neza natwe rwo nawe nago avuga umeze nabi urumva none no kuvuga hano nyuma zimubona ko asa n'ubururu umuntu ushaka kuhamamariza ushaka kuba uri kampani hano nyuma hanga turashyira the green screen inyuma hanga izi background y'ubururu turashyira green screen ni uri kampani ufite ibintu byawe ukora bya danje utwamba utubwe udutelefone mana tukwamamaze mana ese niba ku munsi twebwe dufata akanya kacu tukarebwa n'abantu bajya ku 10,000 ku munsi umwe tukarebwa n'abantu bageza ku 4,500 urabona twebwe turacyara abantu bari kuzamuka kandi batwika urumva ushobora kuza ukatwihera nk'akamiliyoni kamwe tukata tugukubitira nk'umwaka wose ni kinini kabisa gihagije ubundi nawe akamiliyoni kamwe ukagasukora ubundi ukavuga ukicara ukajyureba uburyo tugenda dusohora ibiganiro byawe neza akamiliyoni kamwe bom kandi ariko uramutse ufata wenda nk'igihe kirekire igihe kigufi twaguhe ariko uje ukavuga ati ngenda shaka gufata umwaka wose utumiliyoni 2 faya dede ko tatubikurikirana urumva kandi ukamenya ko mu kivumu ehe hari umunikarita Salomon technicien akora ibikoresho bya electronique bya danje akabisubiza ubuzima akabizura kongera akabiha ubuzima mwita Salomon technicien ni Remera mu kivumu nihakorera mu kivumu ku muryango wa 18 umuganga wa mbere utanga imiti inanura ikiza ibiheri ikiza ibintu byerekeranye n'indwara zo mu mutwe urabona ko none mba nanashyikiraho n'utuntu tw'utudirede uguha imiti yose ituma umusatsi wawe uhora umeze neza nk'uw'ibyamamare nk'uko gukumana uwo muganga yitwa Distoa Life 0789131844 iyo ni nimero yakorera mu mujyi downtown ikindi kintu nababwira mudufurongwe ku mbuga zacu nimero zacu ziraho hasi mani mujye mutwandikira mutubwati
akira sandohar ubutamumvugire kuyu muntu ariko udafitana uriye na leta moncherezami kwebwe leta turayikunda leta niziza ntago umuntu uvuga ngo ibintu byo kwanga duze tumuje ugura turamwamaganye ariko umuntu uvuga ati ngiye nimuze mumvugire kuri ari yakuru uwo nguwo rwose ushake kuba kumutuka ne nishake yovotse turamunera